ndebera narakubwiye ngo nta wundi waguha imari imeze neza, narakubwiye ngo ntahandi wakura ibikoresho byiza cyane, imodoka nziza, amazu meza, amavatiri, amajipe, amakamyonete, amasambu meza, amalaptop, ibibanza birenze. Ndebera narakubwiye ngo nta kintu uzamburana muri uyu mwaka wa 2025 tugiyemo. Nkuko bisanzwe ku mikrofone z'Imvura TV nta wundi ingiye Kanyamaboro, Kanyamamari, PAC. Ngaho ndebera ubuse uzavuga ko ari iki ntagukoreye, uzavuga ko ari iki ntaguhaye, ahubwo umufuka wawe mba mbona ari wowe wenyine uzajegera. Ariko nanone mwibutsa yuko uko waba umeze kose, ubukene waba ufite bwose, guha imari ihwanye n'umufuka wawe. Ufite ibintu birenze, ufite amafaranga menshi, uraza nka gutakazamo. Sasa twagiye ngaho reba nkwereka Rina yo muri 97 irashaka miliyoni 2,500,000. Uyishaka nyandikira kabisa inbox biteduhuza ngo kubita umuzigo. Imari nziza cyane. Ndebera we narakubwiye ngo ntungore, ibyo nakubwiye nibyo by'ibi ngibi, nawe irebere wihere ijisho. Imodoka nziza cyane inyagasambu hakeneye miliyoni 14. Ufite gahunda ebana kabisa wahituma amagara ako kanya kuri nimero zikurikira 078 97 41 42. Baranagabanya rwose barakatuza inyagasambu hano uhituza rwose muvugane mune rwose. Ngaho ndebera witi yawe data we miliyoni 35 baragiye ngo zigura amamiliyari. Noneho ndebera ndakuzaniye Manuel 2011 niyo modoka ikiri shyashya veti kabisa. Uhituza mu negose bagukubita imodoka imeze neza cyane, ibyangombwa biruzuye, nta kintu na kimwe ibura. Yewe data we dore igikoko doruruko mwabonye intare, umuntu utarabona ingwe ninde ngo mwiyerekere ingwe reba mu maso hacyo, ndebera no amatama yacyo. Iki ni igikoko, reba paraburize yarera mu miseko, ndebera muri saro hayo. Yewe data, ariko se nk'ubu uravuga ko niko mubyeyi ubu wicaye aha cyangwa tuzajya mu ijuru? Dore mu ijuru rito nakubwiye ngo nta kintu ntazigera nguha ukabyara we. Ndebera amataye yayo, ndebera amabuno yayo, ndebera utwinyuma twayo nakiby'inyuma byayo. Sasa reka nkwereka inzu nziza. Nakubwiye ngo nanjye kujya mbavangira urwego rwo kugira ngo abantu banjye cyangwa se abakiriya banjye muzajye mureka gucanganyikirwa. Hari ababa bashaka imodoka n'abashaka amazu, birabyo kubanza ku kintu kimwe kimwe. Nasanze atari ibyo, niyo mpamvu nafashe umwanzuro ndavuga ngo noneho reka nzajye mbavangavangira. Aha ngaha ni Kabuga miliyoni 45 neza munsi y'isoko, ugahita witwarira ino nyubako kabisa ako kanya, ugahita umuturage wituriye kuri miliyoni 50 zonyine. Kabeza ndahita nkukubita kadasteri imeze neza cyane. Ariko se mvuga ibirenze ibi ntabwo wirebera wowe? Ariko se iyo bavuze kadasteri wumva iki? Iyo bavuze kadasteri wumva iki? Iyo bavuze inzu nziza mu mbuga hasashemo amapave wumva iki? Iyo bavuze inzu ifite igisenge cyiza cyane wumva iki? Iyo bavuze inzu ifite na gate nziza wumva iki? Iyo bakubwiye Kabeza seho wumva iki? Uhita wumva ikibuga cy'indege, uhita wiyumvira indege ziguruka, uhita wirebera diaspora basohoka mu kibuga cy'indege. Aho niho ngiye kugutuza kuri miliyoni 50 zonyine Kabeza hafi aho. Reka nkwiyerekere noneho inzu nziza cyane. Iyi nzu iri Kanombe hirya neza cyane yo kuba Demobe, iri mu buso 622, iri ahantu heza cyane pe. Ndakubwiza ukuri hafi neza na kaburimbo neza. Ngwino uyigure miliyoni 100. Ubu ngubu twazikatuye ijya kuri miliyoni 75 zonyine. Ni make cyane. Uhituza tugukubita ino nzu rwose. Yewe data we ni promotion y'umwaka 2024 yirangize neza, winjire muri 2025 witurira ahantu heza cyane hameze fresh. Narababwiye ngo nta wundi muntu uzigera ubaha imari imeze neza cyane, nta wundi ubuza amabanga y'ahantu ha make, nta wundi muntu ubuza ahantu hari imodoka za make cyane, nta wundi muntu ubuza ahantu hari iborusi bye. Ngaho ndebera iyo urabona ino nzu singwaye amakuru yibanze.
hitumamagara kuri 0789741412 mite ngo amakuru yuzuye. Sasa rero ndebera ibyumba bitatu na saro byose ni binini kuko buri cyumba cyose kijyamo igitanda gifite 2x2 ndetse na toilette byo mu nzu ikagira annexe imiryango 2 nukuvuga ngo yunganira inzu nini ino nyubako kabisa. Dushe na toilette byo hanze iherereye mu birembo bya Kinyinya neza $26,000,000. We data we mamagara kuri ya nimero nanyarikiye kuri ya WhatsApp, niyo nkoresha kuri WhatsApp. Ushaka kuba uri muri Dubai, muri South Africa, Mozambique, ushaka kuba uri muri Canada, muri America, Asia, Oceania, beste muri Europe, aho wari hose mitangu kubita imari meze neza cyane. None iyi ngiyi bayitangwe iki? Nimba muzi no modoka ababyeyi mwabye mugaheka. Iyi modoka yitwa nde? Iyi modoka ni umuntu. Iyi ni modoka bita Mahindra. Nuvuga ngo ino modoka kabisa ni modoka nziza cyane, modoka ikirishya. Leta nyiguha ku mafaranga make cyane. $12,11 hafa tukanegose rwose ugahita witwara no muduga. Ukawutereka mwibarabara ukigendera kabisa, ukagenda unezerewe, abantu bakureba reba wagira ngo isiza amavuta. Yewe data. Iracyarishya, amapine yayo ni yose full document, ibyangombwa byose biruzuye. Nuvuga ngo ino modoka kabisa nta kintu na kimwe ibura, urahituza witwara no muduga ku mafaranga make cyane. Yewe ariko abazi ibintu byizi modoka abahinde bona nibo bakubwira amakuru neza. Abazi ibintu byizi modoka za Mahindra bazi kata zazo ni zinywa, ni imodoka nziza zumva imisozi, zihumeka neza. Ntabwo ino modoka uyiguze ubundi ujya upfa kuroviza ibintu byo kuvanga urambikisha ngo dusegema ngo byagenze gutya na gutya. Oya, iyi ni imodoka ugura ukavuga ati noneho ngiye kwibanira nayo bakanshaje nayo ikaba umukecuru, ariko ikibi cyayo noneho urasaza ukayisiga. Iyi ni imodoka we, iyi ni Mahindra kabisa. Itumamagara kuri ya nimero yanjye mite nkugezaho uno muduga umeze neza cyane. Location ino modoka iri Kigali, aho waba uri hose wambwira tukagenda tugatemberana. Reka nkwereka imodoka ya make mve mu bya meshi. Miliyoni zingahe iyi bayita RAV4, iyi no automatique. Iyi ni imodoka imeze neza, ni imodoka kabisa wareba ukavati se iyi modoka ntiyagura nka $10,000,000. Reka nze nkubwira inkuru idasanzwe. Iyi modoka uzikiri iri ikugurwa miliyoni ndayiguhera $5,500,000. Ubundi no modoka yari miliyoni basi nka 7.6 n'igice, ariko kubera uburyo ndi kubaha promotion iyi modoka ngiye kuyiguhera $5,500,000 n'igice, $5,500,000. Ibyangombwa bifite imitasyo yayo nako kanya, nuvuga ngo nta kintu na kimwe ibura. Ni RAV4, imodoka nziza cyane. Aka nakarava karyoshye nakubwenge, ubona ko wakwita mu muryango wawe mukigira kureba Imana, ubona ko wakwita mu muryango wawe mukigira kureba umupira. Impamvu mba mbanje Imana rega mbere na mbere Imana nidutiza ubuzima ikadona amafaranga tukagura imiduga nkiye nderera imbe hayo we. Ushobora kwibaza ngo ya modoka ni fake. None sino modoka imbere hawo ntameze gute wa urandebera hameze gute wa niko ese ntuza we. Urabona ino modoka ari imbere hayo urabona hameze gute? Ni habi ni heza. Ino automatique nakubwiye $5,500,000 neza neza. Urashora ibirahita uzabijyana ino modoka. Iyi ngiyi reka nkwere noneho ati siboro imodoka nziza cyane. We data we ngiye kuguha imodoka ati 2010 automatique 2010. Yewe data ngiye kukuhera ino automatique. Ndebera aya niyo bita amavuta. Fata ku mavuta. Dore imodoka. Iyi modoka nshobora kukubwira igiciro cyayo kumva ibi bintu bibaho ni ibyanyabyo. Ese mbivuge mubwira igiciro cyayo $1,000,000. Oya se ntibakakubeshye. Iyi modoka irashaka amafaranga make cyane, nuvuga ngo irashaka mo $12,000,000. Umpamagara imite nguhuza rwose byihuse cyane. Uno umuduga ntiyagonze, ino modoka ntiyaguye, nta kibazo na kimwe ifite. Imbere hayo ni pazuri, inyuma hayo ni pazuri, indani hayo ni sawa kabisa. Ino automatique kabisa. Nanone ngiye kwereka imodoka y'ubwenge ishaka mo $11,000,000 2007. Iyi modoka n'ubwenge kabisa, ni imodoka utereka mwibarabara uri kwerekeza mu ntara, ndetse n'ubwo aba wiyambukira imipaka nishyuha nta kibazo nta kimwe. Bahita bagira ngo uri n'umuhanzi, bagira ngo uri umukozi w'Imana urenze. Iyi ni modoka isize amavuta. Sasa rero kankwiyerekere aka kamodokari kashaka mo $5,500,000. Aka naka automatique
kameze neza cyane, ndi kumva indege ice hejuru yanjye. Iyo ndege irashaka iki? Ije kumbaza imodoka. Uyu muntu utwaye indege arashaka imodoka. Ewe tata we, arava mu ndege mu imodoka. Ndebera imbere h'iyi modoka, nuvuga ngo nakamodoka keza rwose, nakamodoka ari kubwenge, nakamodoka kadahenze, nakamodoka rwose mita nkwihera ko kanyu kagatwara. Sasa reka nkwiyerekere noneho miliyoni 6 birakunda iyi automatique, nahita nyiguha kabisa. Ni imodoka y'ubwenge, Benz ya danger. Benzi, narakubwiye ngo Benzi ni imodoka. Yewe data, ubundi zino modoka zakakuye kuzaya zinywa benzine kubera ko zitwa Benz. Ariko zinywera mazutu, esase. Ni imodoka zitanywa kubera uburyo zikomeye, uburyo zirenze. Barazihaye management noneho yo kujya zinywera esase na mazutu. Zinywa gake cyane. Iyi Benz ndayigwa rwose witwarire. Sasa rero reka nkwirekera akamodoka ka miliyoni 5. Aka ngaka ntabwo gahenze. Wakwibaza nakahe naho. Aka kamodoka rwose iri kwitemberera ntabwo ubona ari otamu. Ni utamu. Kararyoshye cyane. Aka ni akamodoka ari keza cyane. None mwajyaga muvuga ngo umuryango umwe ni 2. Akanda kaguha. Sasa reka nkwiherera va. Iyi ni imodoka automatique nziza cyane, ubona ko mapine yayo ni yose yigendera no mu mirima. Reba hano, reba amapine yago ahantu. Yewe data we, miliyoni 5 n'ibihumbi 500 mite nkwikaragira no muduga. Ni mbisi ndebera amata yayo n'umwero, inyuma hayo ni fresh. Ndebera yatwetse amata yayo. Iyo automatique nanone nayo ni nkingi irashakamo miliyoni 5 n'ibihumbi 500. Iyi modoka mwibuke ko ndi kugenda nyigarukaho cyane. Iyi modoka ndakubwiza ukuri uyigure kubera ko mfite amakuru yayo 100%. Sasa rero ndebera miliyoni 12 manuel 2022. Sorry 22 sinkubeshye. 22 ni shyashya. Ndebera RAF 7 dukomeze. Sasa iyi ni imodoka ngiye kugwa rwose witwarira no moduka. Amafaranga abonye atari urusenda. Ndebera we, miliyoni 6 birakunda cyane bite nkwira iyi automatique. Ariko iyi Benz wamba bari ukayitwarira ko iyi Benz uziko ni Nyamirambo nubwo bashirutse ubwoba. Iyo uhanyuze utwaye no Benz miliyoni zawe 6 ibihumbi 100. Iyi modoka rwose reba indani hayo. Reba iyo ngiye kugwa noneho miliyoni 11 n'ibihumbi 500. Ndebera urwembe yewe data we. Iyi modoka ari reka ngaruke kuri ya yindi. Iyi modoka iri kwibunza. Umuntu uri bugura ino modoka ndakubwiza ukuri ni urusenda rw'amafaranga uri butange. Nakuye yigure miliyoni za 5 n'ibihumbi 500. Nakamodoka keza. None ubona ko nkweretse imbere hako neza miliyoni 5 n'ibihumbi 500 ugahita ukitwara. Sasa reka nkwiyerekere imodoka noneho ya danger 98. Ibyangombwa byose irashaka miliyoni 8. Yewe iyi ni Munyakazi. Ni imodoka ukoresha akazi, ni imodoka ikorera amafaranga. Uyigura none ahangaha akakanya igahita itangira kubyara amafaranga. Iyi ngiyi bayita umubyeyi. Ni umubyeyi ubyara amafaranga. Reba mu nda hayo, reba indani hayo. Urabona ko zino modoka rubwo bakari za kera. Iyi ifite isuku imbere. Reba inyuma nakamodoka keza cyane. Iyi ni double cabine y'ubwenge. Yewe iyi modoka wayiguze ukajya kuyihingishiriza. Iyi modoka ni saka bisa. Itajya kubyara amafaranga bayita mubyeyi cyane. Narakubwiye ngo nitwa PAC Sibomana Anatole PC Kanyamaboro. Niwe mwana w'imari utuye i Kigali. Sasa narakubwiye ngo nimba wumva udashaka gukira, udashaka kumera nka Elon Musk, niba wumva udashaka kuba ingagari ba Bill Gates ngo bagutinye, ugerageza wange gukorana natwe. Ufite imodoka nziza ushaka kugurisha, imodoka kuki yawe guheraho, kuki sambu yawe gutindaho, inzu yawe kuki guheraho, umutungo wawe kubera icyo ubungu uzerereza ushaka uwa kugurira. Ahangaha dushyira kuri platform, turaza tugafotora, tugakora video, tugakora kana kariko kose katuma umukira kundi mari yawe, tugahita tugucururiza ako kanya. Nimba rero ushaka kugura nanone ibi byose ndi kukwereka biri ku isoko. Hari abantu njya mpama modoka bakambwira ati mwana imyaka yawe mikeya turabona uzasaza neza, uri umubyeyi ugira impuhwe nyinshi. Ikibazo ngira ubuntu butiza urugi. Hari igihe ngirira neza abantu umurengo ukabica bagatangira kureba ukundi kuntu. Abo ngabo Imana izabahana, utazi yava ntamenya niyagana. Korana natwe kugira tukuganisha heza cyane. Shobora kukubwira ngo tuba dufite imari ntiwemere. Ngaho ndebera no mutungo utimukanwa we miliyari
ndagira ni miliyoni miliyari 24. Vuba cyane miliyari 24. Yewe data we, ngaho ndebera ino nzu. Ariko se iyi nzu uyu muturirwa ngo tuzajya mu ijoro da? Tubanze tuhategure mwisi, dore mwisi bubatse ijuru. Sasa rero reka nkwerekere, ufite ikibanza cyiza wahituma amagara nkakikugurishiriza kabisa. Niyo mpamvu ubona natwe dufite ikindi kibanza kiri Kanombe, nuvuga ngo kiri mu Rubirizi neza, hariya Samuduha mwitunda neza, ubuso 519, ndakigurisha amafaranga make cyane miliyoni 25. Harimo n'ibiganiro cyane. Ndebera ubuso 339 Kanombe, ariko ko nibanzi Kanombe cyane, miliyoni 35. Ariko mwuka byaramwe Kanombe, ubu koko uri no mu cyaro ntabwo wajya gomva abantu bavuga ngo Kanombe, ukumva nyine n'ahantu heza mu ijuru rito abantu bitegera indege. Ubu ni ubutaka butagatifu, ndakwinginza igurire ino nyubako. Sasa reka nkwerekere wa muduga, iyi ni modoka nakweretse, iyi ni igikoko. Iyi modoka wayiguze miliyoni za 16, ukaza rwose ugahita witwara no muduga. Reba mindani hawo, ushobora kwibaza ngo iyi modoka no buhe bwoko. Izi ni modoka z'inyobozi, ni number 1. Iyo ziri kwitaka indege ntago zivuga. Sasa ndebera umuduga we. Narakubwiye ngo iyi ni Toyota. Nimba utazi brand yaguye imodoka nziza, ni Toyota, nta nindi brand ibaho. Toyota yubatse izina, niyo mpamvu iduha amamodoka y'ubwenge. Gaho ndebera ndorera. Ariko se iyi modoka uziko yatwa famiye yose byangombwa irabyujuje, nta kintu na kimwe idafite, irakoze. Reba muri saro hayo, narakubwiye reba hano n'iminyuma, mimbere nahakweretse. Ahangaha rwose n'imindani nyuma, abantu baricara bakarambya bakavuga ngo mubyeyi waguze imodoka, Mana igiguha umugisha, kuko yaguhaye urahagije, kongere n'uwundi. Ayo ni amagambo bivugishwa bari inyuma yawe. Sasa rero reka mbashimire, reka nongere kubifuriza umwaka mushya muhire, reka mbaheshe umugisha. Uwiteka Mana ikomeye, Imana ishobora byose, itare cy'amahanga, we waremye isi n'ijuru ukarema n'ibiyituye. Reka ndeke gusenga curanga imiziki mu cyubahiro cyawe Mana. Ndakwinginze aba bantu baremye ubu bwoko bwawe, ukabaha amaboko yo gukora, bagakorera amafaranga, bagahinga, bakeza, bagasarura, bagacuruza, bakunguka, ukabaha kugura amamodoka, amazu meza, warangiza ukababwira ngo nta wundi munyamugisha uhesha umugisha igikoresha guhaye usibye sibo Peace Anatole. Mana reka ngushimire kubw'ineza wagize. Abo bantu bose waremye berekeze hano kuri baho neza, ubundi tubahesha umugisha kugira neza kwawe. Ukunyuze muri twe tubaha imodoka nziza, kandi Mana abakozi bawe, abana bawe, ubu bwoko bwawe bufite ibikoresho bigiye bitandukanye Mana, byabuze isoko, umuntu akagira ikibazo akabura uko agikemura, ari kugurisha imari yiwe yaguze cyangwa yaranguye atarabona umukiriya. Barangire hano Mana, ubundi nawe ukora utuntu twawe witurije, ubikorere kwiyubahisha. Mbisabye nizeye kandi ninginga mu izina ryawe ryera, amen. Imana yaduhaye umugisha, twamenye gusenga, twamenye Imana kuwa mbere, twamenye Imana kuwa kabiri, twamenye Imana kuwa gatatu, twamenye Imana. Ndakurahiye. Sasa rero Uwiteka Imana bane namwe, amahoro ya Nyagasani akomeze kubana namwe. Channel yo ni Imvura TV, wadusanga kuri TikTok ni Imvura TV, kuri Facebook ni Imvura TV, wadusanga kuri Instagram ni Imvura TV, wadusanga kuri platform ziye zitandukanye, aho hose wandikamo Imvura TV, ubundi ugahita umenya ibikorwa byacu, indirimbo nziza, ubucuruzi nk'ubu. Ikindi nanone ushaka gusohokana, wasohokera heza, wajya kurira ayawe cyangwa se kuruhukira, kunezererwa inshuti zawe, mukaganirira heza cyane, aho wajya Nyamirambo mu Marange muri Nyumbani Dan O'Clock, aho ni hafi neza mu Biryogo mu Marange. Uhageze bavuga ati Nyumbani irihe? Dan O'Clock, wabona Nyumbani nyinshi, ariko Nyumbani Dan O'Clock ni imwe yonyine, nta n'iyindi ibaho hariya mu Biryogo. Abaryogo ntibakujyana ahantu habi, jya kurira ahangaha mu bakozi b'Imana. Ndabakunda cyane kandi ndanabashimiye, sinzigera ndeka no kubashimira. Ikindi mume Noheri, mume bonane Noheri mwaranyimye, mume ka bonane.
078 97 41 41 2. Iyo niyo nimero watwandikira kuri WhatsApp, iyo ni nayo nimero waduhamagaraho, ni nayo nimero wakoherezaho ako gafata. Reka ngusabirize, ikosa suko ngusabyeho, ikosa no kunyima. Ndabakunda cyane. Imva TV y'umugisha.